Byose byatangiye Shema na Batamuriza bafatanya gufasha abashavuye. Urukundo rutangiye kubogaboga ku nkombe z'imitima rutakihishira. Imiryango irabambita imuhumuro na bumanzi ntidushyingirana kirazira. Byageze n'aho urugamba rwenda kubagamburuza. Ko Shema na Batamuriza baje kugaragaza ko urukundo rutimirwa, iyi nkuru ntigucike. Shema, urakoze cyane rwose kuba unyemereye ko tuzakora ubukwe Rosette z'ukwa 7. Nari natangiye kwibaza ukuntu nzabwira abantu twari twatumiye ngo byahindutse. Ese burya rero narangije gutumira Josiane. Nawe byari si byiza rero. Urumva nyine ni abantu bake muri famiye twari twabibwiye, ariko noneho ubu tubyemeje twembi, tugiye gutangira kubwira n'abandi. Ahubwo mu cyumweru gitaha dukwiye gushaka uko twakoresha invitation Josiane. Ariko koko uzi ko ibyo byihutirwa di? Iminsi yagiye. Yo, Shema, Karame. Nzagukunda haba mu byiza haba mu byago, nzagukunda iteka ryose kugeza gupfa n'ukuri. Ndumva amasezerano yarangije tutaragera imbere ya Padiri Josiane. Erega n'ubundi biriya ni umugenzo, uwashaka yajya muri komine, ubundi ibyo bindi tukabibwirana tugeze mu rugo. Gusa urakomeje cyangwa uragira ngo wumve akamvamo? Oya mukundwa, niganiriraga. Naringize ngo wabaye umupagani sinabimenya. Naho ubundi rero Josiane, nanjye rwose kuva unyemereye urukundo ukananyemerera ko uzambera mutima w'urugo, numva nta wundi nakurutisha haba mu bonze ndetse no mu bo nzamenya. Nanjye kuva nabaho nta wundi musore ufite imico myiza nk'iyawe nabonye Shema, niyo mpamvu ntazarota nkubabaza. Urakoze cyane mukunzi, rwose nyuma y'ibibazo byinshi nanyuzemo, kubona umukobwa ufite uburanga nk'ubwo bwawe kandi umushishozi nkawe byambereye nk'igitangaza. Nzagutetesha rwose kandi ibyanjye byose bizaba ibyawe. Nanjye ibyanjye byose bizaba ibyawe Shema, kandi nkwijeje ko nzagukunda nkakwibagiza ibyo bibazo byose wagize. Maze rero Josiane, Karame, ndabona amasaha ageze kure, reka nsubire ibumanzi. Ariko mbere yuko ngenda hari ikintu nashakaga kukumenyesha. Komeza nguteze yombi mukunzi. Mbese nyine urumva hari umuntu mbese. Ariko si iryo jambo rikuniga ridasohoka n'ijambo cy'Ishema. Niko Josiane. Karame. Buriya nk'umuntu antumiye nko muri anniversaire, ntiwamerekeza sheri ejo bundi Ruventi z'ukwa 6. None si icyo nicyo washakaga kumbwira wanzaga gukikira? Urumva se twabuzwa n'iki kujyana ko inshuti zawe arizo zanjye? Ninde wagutumiye muri anniversaire? Urumva nyine Ntuza yarantumiye. Ntuza ndese? Batamuriza azagira anniversaire ku itariki 20, kandi rwose ndifuza ko twazayijyanamo. Abafashe ibigori mwe mwigiye ku ruhande ye, amavuta turaba tuyabaha nyuma. Cyangwa Batamuri, tangira ugenda ubaha amavuta, umujyi ugenda umupimira litiro 2.5. Numva ibyiza ari uko twabanza tugatanga ibigori, by'amavuta bigatangwa nyuma, naho ubundi twaba tugiye guteza akavuyo. Ariko noneho ko mbona abantu baje gufata ari benshi ra, ceceka. Aho ntiwasanga hari n'abatari mu nkambi baje. Oya numva nta wabitinyuka. Erega mwese nimujye ku murongo birabageraho. Batamuri, Karame, buriya si wowe Shema arembuza? Yabarangije aka kanya se ririya tsinda yahaga. Reka njye kumureba numve icyo ambwira. Mukarubayi, uwo mufuka wubahe bawugabana ari baneye. Shema, sana amavuta warangije kuyatanga? Arangije karungiye gutaha. Ahubwo reka twitarura abantu mubwire icyo nagushakiraga. Ariko ubu ntushaka kuzaniza Josiane Shema? Ubu hagize ubona ufashe akaboko nk'uko akajya kumubwira namukira. Reka nta kibazo, ntawe uri naho bahugiye mu myiteguro y'ubukwe. Aha, amagambo y'inaha nayo ndayazi, wasanga hari ubimubwiye umuriro ukagurumana. Nta n'agatuza k'imigeri n'ifite da. Ariko nawe usigaye ugira ubwoba bw'akabya. Reka singiye kuzitswa akazarusanya da. Ashwi! Ahubwo mbwira vuba nsubire gufasha Chantal gutanga imfashanyo Shema. Mu by'ukuri icyo nagushakiraga ni ukukubwira ko ejo bundi ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa 7 mfite ubukwe na Josiane. Kandi nkaba numva nshaka kugutumira nk'umuntu tuziranye kuva kera. Nibyo rwose. Rwose uzambabare uze ndagusabye Batamuri. Hari imirimo numva rwose nshaka kugushinga ndakwinginze. Ariko se urarindira iki gukubita amavi hasi Shema? Urumva nabuzwa n'iki kugutahira ubukwe koko? Sha numvaga wenda hari ukundi wabifata. Shema rwose kuba twaragiranye ibibazo nka biriya twari inshuti magara bigatuma ubucuti bukonja, siyo cyambuza kwishimana nawe mu byiza nk'ibyo rwose. Yo urakoze cyane Batamuri. Nukuri urantunguye. Ahubwo Shema nkwifurije urugo ruhire rwose. Urakoze. Uzagira imigisha myinshi n'umufasha wawe, nicyo mbifurije. Urakoze cyane Batamuri. None se Shema, karame, utambwiye niba uzitabira ya anniversaire yanjye ko wari warambwiye kuzabanza gusaba ikibari? Sha Batamuri, ko wimyoza. Icyo nicyo nari ngiye kugeraho. Josiane ureba hariya narabimukojeje ndakundi gata ngo nzibeshye makandagira ngo nirebere. Ngo tuzaba tubyaranye. Ngo ikosa uzaba ukoze ni irihe sera? Aha simbizi. Cyakora muri iyi minsi nakomeje kubitekerezaho. Numva byanze bikunze ngomba kukuzira muri anniversaire. Nzashaka uko nza rwihishwa ariko rwose nzahagire. Shema uramenye rwose niba yarakubujije ntuzaze bitazagira icyo bihungabanya mu rukundo rwanyu. Ndakwinginze mbabarira rwose singiye kuza biciro ry'imigani. Urasi polisi uri kuri moto mo kabyaramo. Yababa we. Batamuri, amakuru y'iminsi myinshi se sha? Ni meza Poli. Shangiza Imana kuba duhuye. Maze iminsi baranyohereje ahantu kure mu kazi. Niyo mpamvu ntigeze nza gufata igisubizo cy'ikibazo nakubajije. Nizere ko utandakariye ariko. Oya ntabwo nigeze nkurakarira da. Ahubwo nanjye mbanje kugusaba imbabazi kuba ntarakwandikiye ngo nkubwire icyo ntekereza ku byo wari wambajije mutanga. Nta kibazo ariko. Icyo wari kunsubiza mu ibaruwa urakimbwira mu magambo. Ikibazo nakubajije se urakibuka Batamuri? Ko witse umutima gusa se ntumbwire. Nari nakubwiye nti ndashaka kumpa igisubizo cya nyuma. Niba unyemereye urukundo cyangwa niba umpakaniye. Dore aho nakwirukiyeho rwose ndashaka kumenya inzira nanyura. Polisi se rwose ko numva igisubizo nk'icyo atari cyo guhubukirwa. Ubwo se kumbwira uti oya cyangwa yego ni ibintu bikomeye Batamuri? Gerageza wishyire mu mwanya wanjye. Ndagukunda urabizi. Kandi urukundo ngukunda si rumwe rw'abubu. Wangereye mukebo nakugereyemo koko. Umva rero polisi, nkuko nari maze kukubwira ndumva uyu munsi ntagira icyo ngutangariza kuko numva kuko ikisi. Ariko ubu ukuntu wantwaye roho koko Batamuri? Uragira ngo nzabikubwira inshuro zingahe koko kugira ngo unyumve? Nikwemera wambabariye koko. Poli rwose mbabara ntabwo mfite icyo nakubwira muri aka kanya. Ariko se nibura hari ubwo ujya wumva ukumva mu mutima wawe hari agacucu k'urukundo waba umfitiye koko? Ariko Poli sinubwiye kenshi ko kongera gukunda kwanjye biri kure. Ariko se uzahera muri urwo ngurwo ugeze ryaremera? Ugomba kwishyira mu mutuzo ugakunda ugukunda, ukibagiza ibya kera kuko erega ibya kera nta wabyibagiza kuko nibyo umuntu yubakiraho ibizaza polisi we. Basi icara kuri moto nkujyana aho wajyaga tugende tubiganiraho neza. Reka da, naringiye hano hirya ngiye kuhagera mutanga. Dore ni hariya hari umunyinya. Uriya si wa muhungu witwa Gafotozi nasanze iwanyu tunyuzeho ntadusuhuze Batamuri? Nanjye ndabona ari we da, ni Gafotozi. Bonye ukuntu atunyuzeho ikinyamenyora. Reba ukuntu kishima mu mutwe se. Ariko n'ubundi nkikibona narabuze ntikiriya gihungu si seriye. Umuntu muzima koko afuhira umukobwa utanamukunda. Ahaha, yego mwa basore mwe. Igihe duhurira iwanyu sinakubwiye ko kiriya gihungu nta kinyabupfura kigira ugashaka kukirengera? Yewe, njye ibyo gikoze rwose ntibintangaje. Niko cyarezwe rega. Amahoro n'akageni gaterwa kakabagarirwa n'abashyize hamwe. Kera ku mbuto z'urukundo.